Ugeraga tujye tuvugisha ukuri, njiye utamvugishije tuziranye, wowe ufite ubwenge. Oya man, ntabwo yari nkubonye ahubwo se. Ntabwo ariko ntukaturature, hari ibintu mperutse kumva. Nimba ari ukuri, nimba ari ukubeshya, nimba ari impamo, nimba ari ibinyoma, nimba ari ibipindi, nimba ari ugupirata, ntabwo mbizi. Amakuru mperutse kumva yaba ari ukuri, niyo mpamvu. Aya ni amakuru nasanzwe kuri njye, amakuru nasanzwe. Cyangwa reka nkubwire, bibaye ari ibyumva bikaba ari impamo, aba Imana sinkubeshye, wapfuye nabi. Buriya urumva hari ukuntu umuntu amanuka agahita apfa, agahita yidunda mu ntuza. Umva rero byeze. Nta kibazo man, nta kibazo. Muri iyi minsi ibintu ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe. Ubu neza neza urifashe, ugiye guhita upfa aka kanya, urumva bahita bagushyingura, urumva hariya hoto ni pa rimwe. Oya, Leta nta bata mu birenze, butaka. ni ibisanzwe muri iyi minsi. Reka Ni da. ibisanzwe. Nabisanzwe. Ni ibisanzwe. Ni impamo, mbabarira umbwire, inyongorera twumve ni ukuri. Amakuru ni asanzwe, ahubwo sinzi, ahubwo njye ntabwo nasobanukiwe ibintu uri kuvuga, njye ntabwo nasobanukiwe. Ye baba. Ntabwo We nasobanukiwe. mbega umuhungu uturumbiye we. Cyagiye nagiye gukora hakurya iriya se, nibyo uri kuvuga? Reka da, ntabwo ari ibyo. Se ko njye nzi ko ayo makuru ari ibisanzwe. Ubu ngubu aka kanya Ahubwo urifashe umugore wawe, urumva umukobwa mwakundanye mugapfana mukagira gute, ubu neza neza uragiye. Ndagiye. Hari dore ni rimwe, dore nukuza. Nyine ndagiye, njyewe ndagiye. Reba hano, reba, fasha kano kantu. Oya, njyewe ndagiye, nawe ndagiye, njyewe ndagiye. Ibintu njyewe mbarimo nakubwira, urumva, no nta kintu cyaba kirimo. Nawe rero nimba wifashe ukaba uvuze ngo urumva uragiye hariya, ukumva. Ako man, uretse Uzi ukuntu biba bimeze? Nose kakonze nkubwire ari amakuru. Hariya urumva usanga mu gitondo saa 11 usanga umuntu ameze gutya ngo arimo aragenda butabuta butabuta gake gake butabuta. Ubu nkubwire amakuru ashyushye. Mama y'Imana, ugiyeyo. Cyo nzi cyo arambona we sha. Izo makuru ashyushye waye nyine bari kwanika abasirikare. None se wowe ntabwo ushaka kujyayo? Nyine njyewe ndagiye, no mpamvu nibyo wari uri kumbwira. Nibyo wari uri kumbwira. Yakora harate tugenda. Ko twasangiye akabisi n'agahiye, tugapfapfana, tugasangira ibiki n'ibiki. Nta kibazo. Ubu yahuye ute mu gisirikare? Yahuye ute mu gisirikare? Mu gisirikare. Mwana wa mama, reka nkubwire. Mu gisirikare. Ndagukunda sinkwanga, urumva, ariko Kamubwira ubundi baca umugani mu Hariya ahantu Kinyarwanda. bapfa vuba. Baca mu mugani mu Kinyarwanda, urumva ngo yima igihugu akaribwa n'imbwa. Ubu nawe warapfuye pe. Ubu inyigisho zose zigufata. Njye ngo n'ubundi umuntu arapfa bakamuhamba, urapfa bakamuhamba. Urumva nushaka kureka ibintu byo kuvuga ngo ugiye mu gisirikare. Mu gisirikare, aya, mu gisirikare. Ni isasu rimwe Mu gisirikare. bigahita bihuriramo. Ejo bundi, ahubwo ejo bundi, ejo uzambona. Buriya baravuga ngo kamugira inama, ukumva? Kamugira inama, kamubwira niba nk'umuntu w'umugabo ugenda uhekenya ibikaroti, ariko ejo bundi njyewe ninza ukambona, ukambona. Karoti zivura amaso, urumva. Zana Noneho ugiye kujya zana banze nomve nanjye, ariko buriya ugiye kujya mu bishirira, urumva. Oya, kubera nawe bajya birirwa bakunyuzaho neza. Amasasu, urumva. Buriya bakoze ibintu bigiye mvuye nkubwire. Bakoze utuzame basanga amaso nyine atareba neza. Urusenge rw'umutiza umuhoro, mwana wa mama. Ikinyaga karoti, wumva ubwo. Karoti burya zivura amaso. Bakoze nyine akabazo k'amaso nyine basanze buriya ntabwo ureba ko buriya byashiriye se. Ibintu byo kujya mu gisirikare ntushaka kubyihorera kuko urumbiye nyoko birarangiye. Mwaka Nimba mba nkubwire, ibintu ni bibi. Nimba uzi ko wiyemeje kujya mu gisirikare, ikomereze wigendere, nanjye undekere hanze aha. Gusa uriya mukobwa wakundaga zasanga naramunyenyeriye, ukumva naramunyenyeriye atwite inda yanjye, do wa do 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 do. Oya, si turi ishumi, si turi ishumi. Wallahi. Si turi ishumi, si ubizi. Nashumi cyo sinzi n'abakara abantu bajya mu gisirikare ngo ndashumi turi ishumi. Reka kunkurikira man. Ubu ngubu man. Reka nkubwire, urumva ubu ndi umusivili, kumva nawe wabaye umusirikare. Oya, ntabwo ari namuba, ntabwo ari namuba, ariko igihe ngewe ningaruka ngasanga warankorera man kuri bebe, nzahita nkumena ayo maso, si ubizi se? Turi ishumi, turi ishumi, ariko hari ibidasangirwa nawe urabizi. Ugiye gupfa vuba, urumva ubuzima bwawe buhite burangira. Mfase hari ikibazo cyabaye. Ibaze upfuye nta n'akantu usize disi, mbega inkuru mbi. Oya, oya, ntabwo. Ubu mama wagiye kukubura kandi. Oya, kamubwire nyine, urumva. Gahungu, mama wawe Kamubwire yarafite ukuntu uri konyine. gutekereza, urumva, kuko nyine buriya njyewe nabibwiye mu rugo, noneho mbibwiye mu rugo numva nyine batangiye kuzana ati ureba ni uwo muhungu nta n'akuzukuru nsigiye, nyine biba birebire, ariko nyine nshaka kugerayo, urumva njyewe nsize ngiye gusiga neye mariage nyine. Ngiye gusiga Ubu urumva washeze ngo ugiye gusiga uteye. Ngiye gusiga neza, ahubwo Ugiye uzande ako. Urubi Oya, iwanyu. ntabwo ngiye gupfa, ntabwo ngiye gupfa hariya na man usigaye. Nta musirikare udapfa. Oya, nta ntambara zikibaho, bro. Ibintu byabaye umunyenga ubu ngubu, ni ukugenda ugakorera amafaranga. Ahubwo wewe buriya ngiye gusiga buriya na cya kibanza cyanjye, urumva nzahita mfata inguzanyo buriya nyubaka. Wowe ntabwo bizi, gisigaye ari uburyohe, wowe ntabyo uzi. Ahubwo amakuru yo muri iyi minsi, amakuru yo muri iyi minsi. Ngaho ugenda, wakoze cyane, ugiye gupfa. Ah, ngaho. Sha, urambabaje. Ubansuhurize. Urambabaje disi, ubu ngubu mba nkuririye. Ubansuhurize. Kanigende. Ako mabuja, amafaranga umembaga mbabare uyongera. None ibi bintu birarambiranye, mbabarire rwose. Ese wowe kuki uba uvuga ngo ndi nyoko bundi? Ntuse ntabwo umemba, uramemba amafaranga ukayampa. Ukazajya uzana ibyo ngibyo. Ukayakoresha. Uvuga ko utari mabuja. Unyita inshuti, unyita, shaka ibindi bintu, ariko kunyita mabuja shamba numva wapi kabisa. Ongera usubiremo. N'akazi Twumve. unkorera, Nzamwita man. nguki? Nzamwita nguki? N'akazi Subiramo unkorera. twumve. Eh? Subiramo Shaka twumve. utundi Nzamwita tuntu nguki? tw'utuzina nyine. Yego, n'amafaranga ndayaguha. Ngaho Ariko mbwira nanone tuhisemo reka wowe. mbanze ngusobanurire, ni ukuzajya witwara neza, ko mba mbona uriya mugabo wanjye sha aba ari kunekaneka. Njyewe ni gute nakwitwara neza, cyangwa wa mugabo wabonye ibigango mfite Ase n'ibyo ngo wabonye wundi mfite? Muhuriye hehe buriya? Oya, reba aho, ukora hano, kora hano. Nkora hari iki? Kora hano, hari ituza akase, urabona ari amabuye bagiye bapandamo na sima bakubita y'igishaho. Wenda urashoboye, ariko nanone nta mbaraga za danger ufite, gusa uba ufite. Ah, za danger. Akoze hasi ko umaze kubona Gusa ko nabonye akazi utaranyizera ko Oya, mfite akazi imbaraga. ukora gashoboye, ndabizi. Icyo rwose cyo nakikubonyeho. Ako wabonye ko umugabo wawe njye natamutinya. Ntabwo mutinya. Sasa kwa njye ntabwo Uwo mutwe mutinya. akazawukata. Ukata gute se? Azawukata. Asha. Nushaka nyine buriya mba ndi kukuburira. Azawukata yanjye Umva mukate. se, reka njye nkuburira, sibyo? Burira. Uwo mutwe azawukata. Njye ntabwo ndagutanga, ntabwo ndabivuga. Ah, umugore w'abandi uramufashe uramujyanye, anyonganyonga amabuno gwe gwe gwe. Ah, mbese urabona bizavamo nefa? Turasi uko nkora, ngomba guca akarengane k'udusoresore twigize utuntu twa danger, tudashaka gushaka abagore, ngo tuzajya dupfubura abagore b'abandi kuko aribo bafite amafaranga. Reka reka. Ntabwo mba mbyumva, ariko rero ndabati n'amahera nagishimye muswita. Siko umurara ku munsi uzigaza n'abagore nk'10, ariko ubundi barabana Imana ahubwo se uriya mugore, abagore se nabo ngomba mbona ari ibicecuru wagira bifite abagabo, kandi uriya we ndamuzi afite umugabo, gahigi nubwo tujye duciriga cyane, ariko afite umugabo. Ako sha nabo uranze bigize ruswezi kabisa. Ge dore uzi kujya kubona ukabona buri mwanya aramufasha, aramutambukanye hiririririririri buri segonda ari wi. Ah, akosha abagore nabo mw'iyi minsi sinzi ibintu babaye, ngo abagabo ntibabanyura. Abagore batanyurwa n'abagabo babo ubundi shaye kurera ibi bintu, sinzi amaherezo yabyo ahantu birimo biragana. Isi irimo iragenda irangira. None numvise ngo muri ADEPR ho ngo umuririmbyi ngo agomba kuba ngo yarize za kaminuza. Kuki ubwo atagica abantu aba? Ibyo ntabwo ngo umuririmbyi ngo kaminuza se, kaminuza bazajya batwishyura se bo? Ayaya, ubwo bigiye kuba business twitana. Aha baraje, baraje, baraje sha. Bano ndabafata, abandi ndabafata, nza kubite bavugira. Ahantu twageze none ugahita umurira akantu k'agatelefone. Eh, nabo. Asukanyabiza. Maze ute mwana? Wowe ufite ikihe kibazo? Wowe utsinda ibyo. Na boti. Komera mwana wa mama, ibintu bimeze. Akora nsuza amenyo. Komera, nsuza amenyo, tuza shaje, tuza. Ariko ushatse mwa kujya mukagira gutya, nta kintu bitwaye, kujya mugashishana. Kajijanya se birakureba. Ko kuba wagenzaho nagira ngo inyonjo iri ku Ndakugenda uri iki kiraro, ndakugenda aho uri hano ntihagarare aho uri. Ahubwo se mwana wa mama, washatse Ama ukuntu usa ni nuko wiyenzamo man. Washatse umugore ryari? Uyu ni umudamu wacu. Se komera, komera cyane. Amakuru yawe? Ahubwo no muntu aba ari kumena umutwe. Agakora kawe. N'agakora rwose. None se Akamubwira ariko ntangirira imbere y'urugo rwanjye, y'amarembo yanjye. Ariko rero buri munsi usigaye uzana nako nangiye kukuraburiza kandi. Nga Suka genda nawe nkora. Turavugana nugaruka mwana. Gacucu. Ave se, utazamena umutwe. Erega ibyo uba ukora Yandikira. Muri hari igihe mba mbareba nkabona ibintu byanyu nta amaherezo bizagorana. Kanigendere. Ibintu muba mwarigize ku manywa nijoro mushaka kwirirwa munanirana, muca inyuma abagabo banyu. Amafoto nayafashe, ibimenyetso nabibonye. Ubu ndaryamo uduceri turenze nawe baba baguhaye, uri gupfubura abagore b'abandi ku nyoko. Ngo uzamvangira amazi. Mupfubuzi, cara hano tuganire mwana, cara hano tuganire. Cyokoza man, uri so imbere yanjye rwose. Kuki nakuraburije ngo mvuge ko uzana abagore buri munsi? Kuki nabyo Iyo ubivuga. Hari umunsi utazana umugore hano? Man, reka nkubwire, ibyo uvuze birahagije. Mvuze ibiki? Mvuze ibiki? Kumva nababonye ibintu muba murimo murakora. Mbese nabwo reka tujye tuvugisha ukuri. Barasa umugore w'agahiye, wenda bajya kuzana n'abandi Ntabwo simbamenye. muzi. Bagenda kuzana n'abandi simbamenye, nutinye kuzana umuntu. Nuko Man, reka nkubwire. Iki mwana ubu ubaze kwigira ikirara. Yeah, bane. Wumva iwanyu. Ibaze none na mama wawe, namwinjiza muri uru rugo. Sibye ko ubwo nahita Man. nkutema, nkahita nkucishaho ipanga kiko niko Ah. uzajya kwivuza n'uburozi wariye, kuko nawe ntabwo ari wowe. Oh, yeah. N'umugabo agatinyuka akanyinyira abakecuru bangana kuriya, wabuze abana bato. Nibo baryoha. Wamaze gupfa, byararangiye. Ntabwo ari ugupfa, ntabwo ari Warahumanye, warahumanye. Aho man, reka nkubwire. Ese utekereza ni urukundo asaba ngufitiye kugira ngo tekereza kugira ngo ate umugabo nk'uriya mukuru? Nimba ari ukugushora umubindo wawe, wumva ubusurira bw'abantu ahantu hose. Oya. Ariko bigaragara ko wari wamugabo. wamwica. Urumva, ihangane ube umuntu w'umugabo, ntabyo kugukurikirana sibyo. Ibintu burimo ntabwo ari iby'ukuri. Mbese tekereza nawe ufite umugore, urumva, ufite umugore mwarasezeranye, urumva, vangamutungo noneho risesuye, atari n'amuhahano, uri kumva, risesuye ryose. Warangiza ukajya wumva ngo baramunyinyira. Oya. None utinya uriya mugore, urumva, afite abana bakuruta, afite abana bakuru, uri kumva, bakuze b'abakecuru Ntabwo ibyo bindeba. n'abasaza, bafite abuzukuru. Ntabwo ibyo bindeba. None wowe uri muri ujya gupfubura uranyinyira, mbese gahigi nuko byamunaniye. Umva, wingira inama nawe, ndakuzi uwo uri we, ndakuzi. Ubundi bari kwenye, ntabwo ndi umupfubuzi, uzabaze. Sharo, Zabaze nyine byakagabuye, papa. Umupfubuzi, upfubura reka nkubwire. Ntunyurire. Ukuntu Ntunyurire. wowe Ntunyurire. muzi. Ntunyurire. Uyu munsi ibyawe nahita mbishyira ku karubanda, abantu bose bakakumenya. Dore ngaya amafoto uri kumwe nawe, ngaya zana ibimenyetso ugaragaza ndi kumwe n'undi mugore. Reka nkubwire. Ibi icyo urambwira ibiki se? Ngiye hari Umuhezo wo nzawusya, nakandura sida ubwo bizaba bibaye agisida, wumvishije? Komeza. Na mama wawe nimbona akanya ko kuvugana nawe. Kuvugana na mera, kutangira kuvuga mera mu Do kanwa kawe. Ni ukuri kw'Imana, esoni. Uranabirahiriye. Kandi abanyabyaha ntimutinye kuvuga n'ibintu. Uzi ko ugiye kumera nka wa mugore umaze iminsi uri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga, uri kumva, nyina yamutwaye umugabo baramusangira da, barangije leta nabi hari n'umutwara burundu do. Rero Birarangira. Rero reka nkuhe noneho example, uzarebe uwo muntu. Iyo example rero ariyo wirebera, nikomeze noneho ngewe. Ubu nawe uzajya usya abantu, usye na ba nyina, usye na ba nyirakuru na ba nyirakuru. Na ba nyirarugo senge. Cya yewe, nawe nawe utaniye n'uriya numvishe barenganyije. Nuko nawe N'uriya barenganyije nawe yari umuntu. Nawe kuba uri umukobwa ntari kugusya, yego agiye iby'iki gihe baririra umuhezo, nakirira umundi muhezo ngo ye baba, ye baba, amenyo y'abantu yabura bambaga. Umva, nzabasya. Nakandura sida, nakandura iki, nza umva nono hari urumere ahubwo mukanda ajya kureba nimugoroba, kanjya kuryama ndanarushye. Nkawe nyitambika mu biki? Kandi mwana icyo kamaze mbabwira ibyo bintu byana Muza icyo nzi. Rega basazi wimungana ibintu by'imihoro n'amacupa wica. Ndamutima. Mwari kamabwira mujye mugira discipline, ibintu mugomba kugendera uri kumva. Ntabwo ntawe ubonye. Ubuze ko urimo uragenda mura nabyo mwana, ngenda kwiyana. Wahuye nabyo, njye nigeze mpura nawe. Mfite umuhoro burya. Mfite umuhoro, ndamutema. Cy'umuhoro. Ndamutema nuko namenya amakuru. Amakuru Wa wamenye? mugore wanjye bamujyanye hako, ndamurangiza. Icyo nzi cyo nimufata, ahubwo ntawe ubonye. Nk'umugabo ufite ubwenge, numva, eh? Nk'umugabo urimo uragera mu muhanda n'umuhoro Ahubwo n'icupa, wasaze. Icyaka. Wazinze, urugo rurananiye. Yewe, ahubwo mbwira, nawe ubonye, nawe ubonye gusa nimumufata. Nababonye nubwo nabo nabonye pe. Wa? Ubwo nabo nabonye, nababonye, ariko ubundi ubwo ute bushaka we ntugatema umugore mwana. Mbwira se, mbwira se nimba wababonye. Njye nababonye nubwo nabo nabonye, urumva? Njye buriya rero Icyo nzi cyo. Ariko na ariko gutema umugore. Wowe iki? Umugore n'umutima w'urugo. Umutima w'igiti. We, umutima. Bibiliya ivuga ko umugore umutima umunga, umutima ari umunga. Eva twitane nawe warunyishe, wari umuhu yewe, reka mubwire, iyo nsanga ari undi muntu twari kunigana, do twari kurigana. Oya we, ntabwo nagutemura. Nuko nsanze ari Ntabwo gahiye. nagutemura inshuti yanjye. Ya, do urebe ibisebe, do Ahubwo ibisebe. Somaho. Ntabwo nyinywa aho ngaho. Ntabwo Kwa muganga barambujije. Yampaye. Nsigaye ngenda nihekenyera ibikaroti. Ntawe umboneye, ntawe umboneye. Ngenda ntamubonye nubwo nawe nabonye, urumva amagenda genda. Kuri nawe ujya uvugisha ukuri, wamubonye nta n'ubwo wamubonye. Nibyo nyine, nibyo. Ubwo urabona umuntu afite umuhoro wawe utyaje, wagira ngo si kukuye kuri ponseze. Mbwira sha, mbwira. Icyo nzi cyo ararara mu mva. Reka nkubwire wa mugabo. Bari kumumutwara. Agomba kumurongora kuko ntabwo ari we wenyine Imana yamuremeye. Nagiye ku Urumva njyewe nanamubonye. Nasezeye. Nanakweruriye n'agaho ku muntu, urumva? Ndangira Ako sinigahire kamanza nkubaza. Ndangira aho mubonye. Uri umukongomani, uri umugande, uri umutanzaniya, Nawe rero wagira uri ngo uri umurundi. Urumva ndi kuvuga iki? Urumva ntatari? Eka iyo mico mu Rwanda nta muntu mu Rwanda wewe uratinya ugafata umuntu ku manywa y'ihangu. Umunyarwanda ntabwo uri umunyarwanda we, avutane mahave have. Aguca inyuma. Ese n'umugore wawe? Aguca inyuma wabigenza ute? Iyo umugore aguciye inyuma ukabona ntushoboye kubana nawe, uri kumva, utitaye ko mwabyaranye, mufitanye bari abana bangana kuriya, muhe gatanya yigendere, uri kumva, nawe usigare ku giti Ahubwo se cyawe. sha, umuntu nampamagaye arambwiye ngo ni akantu k'agasoresore bose nabajyana bombi, bombi, bose bombi. bahita batema. Ese numara kumutema wowe urajya hera? Eh? Wowe numara kumutema ko umaze nta Nsubira mu rugo. Mu rugo. Subira mu Ariko hano turi ni mu Rwanda pa, ntabwo iyo mico ihaba, uri kumva? Ndabizi wenda ushobora guhita wiyahura, ntabwo se ni Njyewe niyahura? Eh. Maze kumucagagura nabo. Hanyuma nibamara kugufunga bakakujyana za Mageragere, bakakubika, bakakubika. Oya, ntabwo bamfunga, ntabwo. Batagufunga. Iyo myumvire ufite we iri hasi cyane, uri kumva? Ntabwo baba bampora iki? Abo bana muba mumaze gusiga hariya, murabona muba mubasize hehe? Murumva iyo zo karande muba murimo muratanga mu bana banyu? Uzi ko ibyo bintu byazatuma abana banyu nabo bapfa batemanye nk'uko namwe muba Oya, mugiye abana mutemana? banjye ntibagatemane. None nimba udashaka kubatemana, kuki ushaka gutemana n'umugore wawe? Yaciye inyuma. Wamureka mba yaguciye inyuma. Ubu ngubu tuvuge ko kuva waba wakitwa gahigi mu bwana bwawe, kuva nyoko yawe gukura mu nda ina mu manuza ya sona nyoko, ukumva amabyara, ukumva, tuvuge ko uriya mugore ari we wenyine mwagizera mwadogereye, ha? Kose wamubona. Nta handi hantu wigeze ukura kuza ngo ugere ntabyinuza. Erega hari igihe usanga umugore wawe, ahubwo abagore barihangana, umugore mwabyanye barangana kuriya akaba atangiye kuguca inyuma angana uku nguku. Ugeze gutya ushatse umugore, ubu dore ugeze mu zabukuru, dore ko mutajya mwemera, umaze gusaza, umaze kuba umugabo mukuru. Imvi zo zabaye. Nta byo kuvuga ngo imvi sizo ndeberaho. Umugore wawe nimba agishaka gukora ibintu, waretse abakishoboye bakamurongora, bikarangira bikava mu nzira, ukareka kwirirwa witatse aho Akagaruka ngaho. iwanjye, akagaruka iwanjye. Mwirukane nimba ariko ujya kumutema, ntabwo, reka da. Ako wamunga niyo. Muntu murasazanye, mumaranye imyaka 50, reka sinakubeshya. Abana mugize abuzukuru, nimba mvu udashoboye kubana nawe, umwanya wo kumutema. None Abanene se- niyo bagufunga, wabaho ubuzima bwawe hanze, ukareka kwirirwa ujya kujya wowe. None se uko kumutemye bamfuye? Reba nk'iki kintu, uri kumva? Reba iki kintu. Oya, Muretse mubwire, reba nk'iki kintu. Urumva ubu aka kanya nyifashe ngiye nkakigucisha ku mutwe, wakumva ubaye? Wengeze hari icyaha mfite wa. Ntacyo ufite se? Uwo yakoze ikihe cyaha ko Imana yabibahaye? Yaciye inyuma. We. Ntabwo yaguciye inyuma. Mpereza ibyanjye, mpereza ibyanjye. Imana yabahaye biriya bintu, uri kumva, kugira ngo bajye babitanga kandi babikoreshe, nubwo byatanzwe kugira ngo bibe bikora mu gihe cyanya cye gikwiriye. Wowe kwihangana kuri wowe byanze, byamunaniye, uri kumva, yahisemo kujya ku bagishoboye. None jya umenya gushaka. Ahubwo reka nkubwire rero, genda ukore akazi kawe, ukubiteho nimba ari iminota 3 cyangwa 4, wishimishe birangire, umureke nawe umuhe uburenganzira bwe. Kuri umuntu ntacyo wakora. Bavuga ko ntamugerezayo da. Nyine ntabwo umugiye, kuki mutemera? Ntabwo umugerezayo nyine, gusa kubeshya avuga ngo umugerezayo utamugerezayo. Wewe urashaje gahiye, urashaje pe. Jya wemera tuzi umugore wawe bamurongorere ku gihe, kuko we byarakunaniye. Ugomba urumva. Inashizemo. Uraho wasaze, wasamye, umugore wanjye barimo baramurongora, yanciye inyuma. Wibivuga, we. Nipanga ngiye kumu we. Uri kubivuga ngo mvuge. Rekera aho ngaho wa mugabo we, tuza tuza, urashaje. Ibintu urimo ntabyo uzi wowe. Ngaho ngira inama rero nk'inshuti. Nama nkugiriye, reka umugore wawe umuhe uburenganzira bwe. Niyo mpamvu ushaka kumutema, udashaka kubana nawe, uri kumva, wimutema, ahubwo mureke yahukane nubwo ashaje. Izo nsoresore yahisemo agenda abane nazo, abana bawe bahame mu ngo zabo. Kandi nabwo ntabwo ari iby'abantu bakuze, abantu bakuze umugore ngo yahukanye. None tujye gutandukana. Mutandukanwa n'iki? Ntabwo. Habaye iki? Nabana nawe. Yakwimye se? Si mwararanye ntiyaguhaye? N'ubu numushaka nturi bumubone. Avuye ahandi. Ibyo bivuze iki? Bivuze iki? Bitwaye iki ko nawe wawe nakunze ko wanyemereye ko atari we wenyine wagize? Kandi n'ubu ngubu ugize ubona uca urwaho ko wari umuca, watuje wa mugabo we, wagenze gake. Reba abana mufite, reba umwuzukuru wawe nakora akamubwira ngo sogokuru wawe yatemye umugore we. Umva, ibyo ari ibintu. Wamungana abana banjye. Urumva amateka urimo urandika Abana wowe. banjye bumvishe ngo natemye nyina wamungana, hakoze ko ari byo. Siko ejo hari ubundi nibyo, urukumva, ejo uzasanga Hari ikintu uvuze, hari ikintu uvuze we. Ibaze abana banjye bumvishe ngo natemye N'abuzukuru ahubwo. N'abuzukuru. Iyo nkuru kandi ntabwo yazasaza. Niyo leta itagufunga, abana ababyeyi ntibazakubabarira, n'abuzukuru bawe bazumva iyo nkuru Iyo bati nkuru sogokuru we. ntitwamubabarira. Ukumva, ahubwo ubitekerezeho mwana. Umva igitangaje. Iki? Niyo nanapfa. Iki? Inkuru zitajya zisaza wowe, ibyo bintu byihorere. Urakoze, urakoze. Reka nijye dore n'amafoto ngerega ntayafashe, cyangwa se nandi kukubeshya ntababonanye da. Ako se ndaba ngiye guteza andi makimbirane.